akantu kamwe nagira ngo nzanire amahangaha ni hari njya mbibona ku imbuga zihana amakuru kuri social media iyo maze iminsi mbona bahangaha yango abantu bose bari hano uko baje muza hano abenshi muri mwe ngira ngo mwari mutwaye amamodoka babanza mwaje musora inzira yose mukarenda mugera hano nabonye abantu bitotomba umuvuduko umuvuduko w'amamodoka tugenderamo cyangwa dutwara nabonye abantu bavuga ko ukuntu bahanwa penalties n'amafaranga bakwangira ngo birareba polisi banza bitareba revenue authority cyangwa na revenue authority nayo irimo birakora baravuga ngo nta uhumeka abantu bagenda batanga amafaranga ya penalties warengeje ibirometero banza ari nka 40 ku isaha uwo muvuduko ubanza ari nk'uwo bamwe muri twe tumenyereye kugendesha amaguru tugenda Ndakeka ko bashatse gutubura amafaranga cyane kugira ngo ariko ntabwo ni ibintu bibiri tugomba guhuza ntabwo nshaka ko tugira umuvuduko mwinshi cyane nawo ibivamo murabizi ariko nabwo ntabwo umuvuduko wawushyira hasi cyane ku buryo utazagera aho ujya ndashaka ko nabwiye abapolisi ko nshaka ko tugira balance dushaka ariko banza mwese bariya babivuga ko banza bavugiraga banza ndabona abantu bose ariko babyumva ariko rero turaza gushaka abantu bakwiye gushaka babishinzwe uburyo ndetse hari n'abavuga bati twagendaga ariko ntitubona n'ikimenyetso kitubwira umuvuduko dukwiye kuba tugenderaho iyo tugeze aha ngaha naha uvuga ubundi hari aho ugera ukabona handitse 50 bivuze ngo nturenza ibirometero 50 ku isaha ku muvuduko ariko ubwo wabibonye ubona icyapa ariko iyo hatari icyapa ubibwirwa n'iki rero hari ibyapa cyangwa ibindi bimenyetso byose bibwira abantu then hari ukutihuta cyane ku buryo bivamo ingaruka zitari nziza ariko abandi bigendera ndetse ari no kubara muri aya mamodoka cyangwa za moto n'ibindi ibyo ntabwo tubyifuza nabyo ntabwo twifuza impanuka ziterwa n'umuvuduko uri hejuru ariko abantu nabo ko bagenda ngira ngo bikwiye kujya mu gaciro ubwo nababwiraga ko nababibonye abantu babiganira nshaka kumenya ukuri kwabyo none ndareba bisa nk'aho
namwe mwarimu bifitemo uruhare.